Salamu, ni sawa MK. Ese ko mbona uragenda usitara wimanga woshye, bimeze bite bundi? Ese umwaka waramukanye? Mbabarira rwose, urabona byarakaze, nawe kuza nareba hari intambwe ziheruka. Ndabibona kabisa, ariko ikibazo nta mafaranga ari. Ntabwo amafaranga ari cyo kibazo, ahubwo ikibazo twe tudakura amaboko mu mifuka ngo dutangire twikorere. Ufite akazi se? Dufite akazi, tangire dukore, hura nanjye. Urebye hariya hirya no hino, nari napanze ko uno munsi uri buze kujya kuvumba hejuru hirya, baza kuza kureba ibyago. Ahubwo njye ndashaka kukubwira ati iyo nshaka kukubwira wayijyamo. Irimo amafaranga ariko. Cyane, tugire tuyipange. Njye ndakubwira ati iyi deal rero njye nakubwira ni deal irunguka ku munsi, twayadukuramo Ushaka amafaranga vuga vuba menshi. vuba muno hariya haruguru bashaka kuba bagiye gutangira, dore n'uwo mwotsi watangiye kuzamuka, wavuga yuko batatangiye kugaruka. Morale bwabo saga saa 8 se biba biri. Bareba, ngende genda urundi kubona utari kumbwira vuba vuba. Ngaho ngareba telefone. I want problem always. Usuzuma iyihe kawunga? Oya, reka se, ntabwo ubona ko ubukene ufite amafaranga se? Njye Bambwira. nakwiba wegera akazi, ahubwo njye hakurya njye njye kwiba byarusha njyewe njye kwikora akazi ko mu rugo cyangwa nzajya gukora mu mihanda. Ko mu rugo uzabaze, nta muri igenda ukora ako kazi. Gukora amazi rero komeza kwiba noneho. Oya. Noneho teka mbanze nkubwire impamvu byako kazi nataga impamvu ariko iri cyane hari icyakandije isura ubu muri kimaze igihe cyarakabye kigufata kuramo ijisho, kuramo ijisho cyangwa kigakuramo ishinya kikagusigira amande. Simeruka papa wari afande. Kigeze n'imbuga yo kumvisha. Oya, harya yari akwiye irondo ry'umwuga, nari nibagiwe. Gusa oya, ariko wowe Ariko wumva icyo ki afande iyo kigufasha ntabwo kiza ngo kikubwire uti wagabanyije ibintu, icyo ni ijido n'inkonji umva. Oya, nta muntu uzagufata ukuntu deal yubakitse ni neza. Nimba ari wowe ibyo bintu uzabikora, ibyo bintu sinabikora. Oya, ariko wumva ikigo gihugu ngo deal zirimo amafaranga, harimo amafaranga menshi, nta muntu uzagufata. Rero njye nabayeho mu buzima bubi bwanjye, njyewe ngiye hirya nagiye hirya, ntabwo nakora akazi. Ese ushaka kuzajya uhora wambaye buno lunette ngo butarimo n'umuti? Bro, ewe lunette ureba ahazaza, sogokuru yaragunsigiye none njyewe. Ay, kasha wibeshyaho, wembwira mwana, niyo niyo cyangwa nishakira undi. Gukora ariko ntibamfata kiriya cyafana ngenda gitinye igihugu kuko yigeze gufata ishami n'ibisambo, ibintu yabikoreye n'Imana ibizi. Njye ntacyo wereka, dupange ntacyo. Telefone yanjye ma, telefone yanjye barayibye ma, asute telefone yanjye, telefone yanjye barayibye, barayijyanye, sinzi abayijyanye, simbizi, ni igisambo kiragitinye mu mifuka kirirukanka. Ihangane, ntubakurikire, bari hano n'ibisambo, ushobora kubakurikira bagera ari imbere bakakwica gusa. Ma. Ihangane. Ina oya. Telefone uzakugura. Ndakukwanya mfite man. Ihangane pe, ihangane. Telefone buriya wagura, ariko se ugeze ari imbere bakakwica, hari ubu buzima hano. Ingofero yanjye nayo barayijyanye. Ufite ingofero se? Nayibonye yo aho, telefone yanjye yarambabaye. Ihangane, telefone uzagura indi, bari abantu n'ibisambo banakwica. Akundi ba. Baki bamwe ntibaki haneze baki. Sinzi n'umugore wabo. Why are you running? Ese wa mwana, ihangane rwose, kuko ubu ntiwabafata barenze. Ese oya, ihangane, kandi dore ntiwanabafata. Why are you running? Why are you running? Ayé mi tèmi bá mi. Ubaye ikibuga, ubaye ikibazo, ubaye ikibuga. Abajura je bantere negereye iwanjye. Abaheze. Abajura mbababona ahubwo ntaho mboneye. Akareka nanjye mbonye wambaye imifuka, sinziga abajura bana. Ariko se ku bwenge bwari bwiza gutuza kungira inama ukambwira ko bamaze kunyiba, erega nanjye Erega nabayeho erega njyewe oya, njye ntuye hano hepfo, nari mbonye bakwambika ibintu, nari nje gutabara. Ahubwo reka ngusake, harimo amafaranga menshi atabira n'ibura, ndabizi mwebwe. Umugabo ra Ubu nigende. wowe wakuriye kwa Karirosi, niyo mpamvu abantu bo kwa Karirosi. Oya. Ubu ngubu ngiye gusaka mwana wabona na gatusha nari mfite nk'ibuye. Oya, turagenda. Ndetse nkigendera ntabwo. Think say they wise. You are a mumu man. Icara hano bana. Ntari wicaye. Ahubwo urambwira Oya, ati nicaye. abandi bantu mwari muri kumwe ndabashaka. I want problem Akanya always. reka nkwereke ikirere hano, zino dosiye ubundi nze nkwereke. Mpande nta muntu twari turi kumwe. Nanjye babambwiye. This man. Nari ndi jyenyine. Wari uri wenyine? Cyane. Nta muntu wabonye hano? Nta muntu njye nabonye bakwambika umufuka gusa. Wari urabona ariko uramuhotera wundi. Noneho wongeye kuzana ibuye Oya, oya, oroshya, oroshya, oroshya. Byama wewe. Oroshya, oroshya. Ndabakubwira, ndabakubwira, ngaza na telefone muhamagara. Yaza kushobora kubwira nta muntu asinzira umunsi sinzi aho zavuye kugira ngo Aka gafisha kaguriye. Funke! Unakaguriye saa mbiri. Aro. Ese bro, nsanga mani, nsanga ahantu kuri ya nzu. Ako ndi n'icyamamare ngiye ndi kwitabisha iPhone man. None twanya kwande. Wowe uretse ndahite ngutakara ntukiri ikibazo. Mani we bankuka uransanga hano kuri ya nzu. Sawa nahageze. Nawe bari hano bwa. Ba mi. God have mercy upon us. Hano harimo n'akandi kantu mwakabonye se? Ntabwo mwakabonye. Fata, byoroshye, byoroshye ariko Turakubiza, tubyorohereza ariko ibintu bica mu oya baburetse. Wowe ndakuzi nta gereza ni Oroha, oroha. Ninde ukubwiye ngo uhaguruke? Icara. Wowe ndakuzi warafunzwe kugira aho witwa funga maci. Suve kwa kabutse wagira ngo ndakubeshye. Telefone zawe njyewe urebye mu rugo. Fone izo zo. Oya, Nibyo fone siga. Wowe se uriye? Oya erega nawe nimero zawe se zaguye ndakuba oya icara neza. Oroshya, orohamo. Yorohemo. Akira na telefone yawe. Aho. Afande si wazayitabira. Ayitabira. iPhone, dore Brown ya iPhone. Iki ni kimwe kinyibye mu kanya usigaye icyo wenda gufasha urakubitwa. Aba bantu bicana bakoze iki? Aba bantu banyiwe telefone. Aba bantu banyiwe telefone nanjye. Ngewe icyo ni cyo mfa n'abantu wowe ni Oya, banyiwe telefone. Bajya kumutaha hejuru y'ibyo batwaye. Niba babitwaye narakubonye. Niba babitwaye banyiwe telefone. Niba banyiwe telefone niba banyiwe telefone. Telefone yanjye bayitwaye. Ubuzima bwawe mujya Ubundi izo telefone muri mwese muzima bwawe ujya rero niba ari mwebwe wowe wabizanye. Telefone yanjye muyinyereka aka kanya. Fone yawe nugira ikibazo urayibona, nutayibona turajya ku kagari turabikubita mpaka bivuze aho ziri. Nawe ceceka aho ngaho. Ahubwo mubifunga mubijyane mageragere. Dore iki ngiki cyo kibavuga wakagatwe nutera wakunda muri twagiye gira nimero za mama wawe rwose nzishyiremo mpamagare ndebe wabona Hamagara rwose uri. Wowe ndi uvugane nanjye wacecetse nkahamagara. Hamagara ntacyo hamagara. Ayé mi tèmi bá mi. Usufashwe sinibonye. None n'ubwa mbere ngufatane n'iyanjye ndigufatane eresha ngiyi ntabwo ari ngiyi ntabwo ari ngiyi. N'ubu ninde ubankoreye ibi bintu mana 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 Mungu wangu ninde? Tugumye hano ngaha tubanze tugikubite. Uretse. Wowe banza ujye hano. Ayé mi tèmi bá mi. Wicara aho ngaho wenda kujyana. Sigote ikicumuro. Ibintu byabyemewe mu mategeko bundi. 078. Urabyemeye mu mategeko amategeko y'uwawe. Afande, afande. Afande ibintu leta irabizi afande, afande wakwihangana. Leta irabizi kandi iyo dushaka babikorera ibi. Oya ntacyo ngaha hamagara, hamagara. Niyo nimero. 078. Yego. 38. Yego. 23. Yego. 10. 40. Yego. Oya, oya, erega, erega. Njye ntayo mfite, ntayo mfite erega. Afande ubu ngubu njyewe natekereza. Wajyahe, wajyahe. Aho Iyo ni iyanjye afande, telefone ni iyanjye. Ni iyawe, ni iyanjye. Oya, afande, afande, afande wakwihanganye. Ni ku bundi mbanze nambare neza ku buryo ndabona uburyo turaserera. Oya, ariko iriya Cyangwa telefone reka ngira ari mpamagare iyanjye. kandi telefone yagiriye y'amatusha. Nta telefone ya gatusha baguhaye. Afande, nayigusubiza. Wambwira ngo urayishyura. Nuramufatanye ebyiri. Wowe Nayigusubiza. yagiriye he? Wayicuruje bishyira. Reka mbanze nawe mu gakapu. Wababona tugakuramo imbunda. Nayigusubiza. Imbunda yo irazanye. Oya, nayigusubiza. Reka mbanze musake turebe. Ariko se, dore rero. Use ubu ngubu ibisambo njye ntabwo njya mbyishima. Ahubwo kimbere mu mabere niba utari. Amabere Uzigifashe? ntayo ngira. Uzigifashe. Nawe usigaye ubika mu mabere nk'abagore Ntayo bacu. ngira. Ubika mu mabere nk'abagore. Ubika mu mabere nk'abagore. Oroshyamo rwose, oroshyamo. Aro gafashe ibisabo bibiri, harimo kimwe nari naraboherereje mwarekoje mu. Afande, uramubona. None se ngo bazane ngo bazane. Ashaka kurwana natwe, ashaka kurwana natwe. Aya, afande. Kwita ukubita inkota hejuru. Kubita inkota. Kubita inkota. Afande, Ureba mwagira mukaza no kurwana. Turabafata mwe oya, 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 oya. Muri kuri kamera wacana wabi kamera kwa twaza kubyereka kuri sitasiyo ya polisi. Turabarega, turabarega. Abaza banyiba telefone yewe mwihangane. Ntabwo gukubita abantu wowe. Ibyasa bibonye uracyakora icyaroga. Icyo cyaha papa. Uyu cyacu cyari ibibazo bya Ukraine n'Uburusiya. Iki cyana Kamera. Nawe yereza roga. Fata fone ya mama. Icyo cyaha. Sawa. Bakorera icyo nshaka. Funke. Ndabakorera icyo nshaka. Akacu kashobotse. Okay, my people, mwongeye kwirirwa. Reka nizere ko aho muri hose mumeze neza. Kano kanya ndagira ngo mbanze ngushimire ubashije kuri ino video ukayirangiza. Nkabanje no ngaho kugusaba ngo ukande subscribe niba ino video wayikunze. Ikintu subscribe igufasha ni ukugira ngo ujye ubona buri video zose nshya twa uploadinze. Kandi natwe ikintu idufasha bituma YouTube ibona ko ibintu byacu dukora bifite abantu babikurikirana, bityo ikabisharinga no ku bandi bantu. Kandi nagira ngo nongere nkwibutse gukanda like, share ndetse na comment kugira ngo YouTube ikomeze igeze ibintu byacu ku bandi bantu benshi babashe kubibona. Murakoze cyane.